What's up guys, it's your boy again. Nkuko mpora mbibabwira, ni wa muhungu wanyu mbagenda mbakorera ibintu cyangwa se mbagezaho ibintu mutagiye mumenya. Uyu munsi ngiye kuba mbagarukira kuri filimi zigera kuri enye. Imyenda cyangwa se imyambaro bakoresheje bakina izo filimi yaje kugurishwa kurusha iyindi. Ku mwanya wa kane turasanga filimi bita American Warrior Ninja. Ni filimi yakinwe n'umunyamerika, aho iyo filimi igaragara umusore wita Michael aba ari kwactingamo yambaye imyenda y'abaninja. Ntabwo nje kubabwira kuri iyo filimi, nje kuba mbagarukira ku mafaranga. Masike umusore yari yambaye y'abaninja yari ihagaze amadolari agera kuri 9.22, hafi 11,000 birenga by'amanyarwanda. So guys, mbese mwarayikunze, benshi yabaraje amajoro, nta n'umwe utayizi. Ku mwanya wa gatatu tuhasanga bita Squid Game. Iyi ni filimi y'abanyakoreya. Imyambaro yakoreshejwemo, ni filimi yabashije kuba icuruza cyane, ndetse n'ubu ngubu abantu benshi bategereranyije amatsiko igice cyayo cya gatatu cyangwa se finale yayo ya nyuma. Ikintu wamenya kuri Squid Game ni uko nimero 456 niyo myenda yaje kubigurishwa cyane, kuko yaguzwe n'abantu benshi ku cyo bita Netflix shop. Ahangaha Squid Game batubwira yuko basi yagurishije umwenda wayo warahagaze amadolari 22.32. My people, ku mwanya wa kabiri turasanga filimi y'ibihe byose, filimi yacuruje kurusha izindi filimi zose mu mwaka wa 2022, filimi yakunzwe mu isi. Iyo nta yindi, yite Money Heist cyangwa se yite La Casa de Papel. Ni filimi ku birango byayo cyangwa se ku myenda bari bambaye, imyenda itukura na masike iteye ubwoba, ni umwe mu bintu byatumye La Casa de Papel imenyekana cyane. Reka mumenyeshe ko muri Espagne no muri Europe iyi myenda yarakunzwe cyane, iragurishwa, kabone naho n'abantu bakundanaga bayambaraga bagira ngo berekane ko iyi myenda irenze. Ku mwanya iyi ngiyi bivuga ko yari ihagaze amadolari agera kuri 65 kugira ngo ubone masike ndetse n'umwenda wayo wose. So, ku mwanya wa mbere turasanga filimi yitwa Spider-Man. Spider-Man ni filimi yaje gukundwa n'abantu benshi mu ngeri zose, abana, abantu bakuru, ndetse muri rusange ni filimi yakunzwe mu isi, haba mu buryo yari yatinzemo cyangwa se uburyo yari iteguye, ndetse n'uburyo bagiye bayimenyekanisha. Spider-Man rero, ikintu nakubwira kuri iyi filimi yakozwe na Marvel ni uko imyenda yabo cyangwa se umwambaro bakoreshejemo bactingamo ni umwenda wacurujwe cyane kugeza n'ubu mu isi. Ushobora kuba nawe uri kunyumva ariko warigeze wambara umupira cyangwa se t-shirt iriho logo cyangwa se ishusho ya Spider-Man. So my people, kugira ngo mve uburyo iyi filimi ya Spider-Man yaje kugurishwa, igiciro cyayo cyangwa se imyenda yabo irahagaze hagati y'amadolari 100 na 150 bitewe n'iduka uri kuguriramo.